Hello my people, reka nongere mbasuhuze, reka mbahe ikaze. N'ubundi kuva na kera kose tugomba kuzajya twiga utuntu tw'ubwenge. Hari abantu benshi bambajije bati: "Se ko hari amatelefone ya smartphone atagira radiyo, ese umuntu ntashobora kumva radiyo kandi afite smartphone?" Ndagira ngo mbafashe, mbasobanurire uburyo ushobora kuba wabona radiyo muri telefone yawe, kabone n'ubwo yaba itinstallinzemo cyangwa se itarimo, ushobora kuyishaka ukayibona. Nta kindi rero uzakora, uzajya kuri Play Store yawe. Play Store dore ni iyi ngiyi, murahabona aha ngaha, dore ni iyi ngiyi Play Store. Ubwo rero icyo muzakora ni iki? Nta kindi, uzaza ujye hano muri Play Store yawe. Dore ngiyi Play Store, ni iyi ngiyi iri hano hepfo, sinzi niba muri kuyibona. Noneho numara kujyaho.